Nongeye kubifuriza ibihe byiza aho mugiye muherereye hose kabisa. Ngira ngo iyi ni inkuru mbi, ni inkuru yinca mugongo nkuko muri kubibona muri screen, muri kubonamo ijambo RIP. Ese byaje kuba bigenda gute? Dore ko nyamara iki kigo nderabuzima cya Kacyiru, ibi bitaro bya Kacyiru mu by'ukuri biri kugenda bibabaza abatari bakeya, dore ko abamaze kuhaburira ubuzima ari benshi kandi bose baza bagira bati gubera guhabwa serivisi mbi. Mu by'ukuri abantu bacu bari kuhashirira, imiryango itari mikeya iri kugenda itabaza leta, iri gutabaza inzego za leta mu by'ukuri barenganurwe, dore ko abamaze kuhaburira ubuzima mu by'ukuri ari imbaga nyamwinshi. Uti byaje kuba bigendekera gute uyu mukobwa, uyu mubyeyi yaje kuba bimugendekera gute kabisa? Reka twihute rero nabyo gutinda. Uyu mubyeyi muri kubona muri screen yitwa Raissa Dorlene. Uyu Raissa Dorlene rero waruherutse gukora ubukwe mu tariki ya 24 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2022. Mu by'ukuri uyu mukobwa cyangwa se uyu mubyeyi waje kuba witaba Imana, mu by'ukuri ibyamubayeho ni agahomamunwa, ibyamubayeho na agahinda, dore ko ibi bintu byakomeje kugenda bibabaza abatari bakeya. Uyu mubyeyi yagiye kuri ibi bitaro rero afite inda y'imvutsi, afite abana babiri mu nda, ubwo muri kubyumva ko yaratwite impanga. Ubwo yageragayo rero abaganga bakomeje kugenda bamwirengagiza cyane, niyahabwa serivisi nziza. Uyu mubyeyi aratabaza ariko ntihagira umwumva, dore ko uwo bari bajyanye bavukana cyangwa se murumuna we mu nda, we yagerageje kuba yatabaza ariko abura abamutabara. Uyu mubyeyi rero mu gukomeza atabaza, uri kumva ko ariko igihe cyagendaga kimugendana, amasaha ariko yagendaga amurenze, ibise byaje kumufata ari byinshi. Rero uyu mubyeyi abura umwitaho, birangira abana b'imanga bamupfiriyeho, nawe ahita ahaburira ubuzima, nawe mu by'ukuri ahita yitaba Imana. Murumuna we yagerageje rero gufata amavideo uko bari barimo babwira abaganga ngo babitaho nyine mu bishoboka byose ngo babe bakitabwaho. Uyu murumuna we ubwo yafataga amavideo mu by'ukuri ari kwerekana uko bagiye babirengagiza mu by'ukuri nyine kugira ngo baze kurenganurwa, yaje kuba anakurizamo gukubitwa, arakubitwa ndetse na telefone ye barayimanyagura cyane. Ibi bitaro rero bya Kacyiru ngira ngo akenshi murabizi ko bikomeje kugaruka mu majwi, kubera ko abari kuhaburira ubuzima ni benshi kubera serivisi mbi bari kugenda batanga. Ibi bitaro rero abagiye bakomeza batanga ubuhamya nuko bagira bati bafite abaganga bakeya kandi bisharijeho kwakira abarwayi benshi. Bimwe mu byo bagiye bashinza ibi bitaro rero no kugira abaganga bakeya kandi nabo bafite mu by'ukuri nibatange serivisi uko bikwiye. Ngaye nguko rero uyu mubyeyi Raissa Dorlene waje kuba rero aje kwitaba Imana tariki ya 10 Ukuboza uyu mwaka wa 2025, akaba apfuye apfanye n'abana babiri mu nda yaratwite. Mu by'ukuri dukomeza kwihanganisha umutware we ndetse n'umuryango we muri rusange. Abifuza kuba batabara uyu mubyeyi rero ni ikiriyo kiri kubera hano ku Gisozi haruguru ya Iyerika, ubwo abashaka kujya gufata mu mugongo uyu mugabo mu by'ukuri naho ngaho mwagenda mubasanga. Ngaye nguko rero dukomeza kwifuriza uyu Raissa iruko ridashira ndetse n'aba bana b'inzira karengane. Twongera tubonane mu kanya. Ciao ciao.